tutabajwe n'uriya muntu yego kereka umwanzi w'amahoro cyangwa se udakunda ibyiza yego ariko mu by'ukuri uriya muntu yatobaje twese all in all mwakire yego imirimo ye yakoze ku isi ni myiza pe pe ngewe kugeza ubaka kanya ndibaza ko abarimo gutambutsa ibiganiro bye bafite inyigisho nyinshi bagenda bakura mu byo yasize cyangwa akoze cyangwa se yigishije uyu mubiri ubu byarudahatse tukabwikisha ko tugomba kwitwara neza mu mubiri kuko igifite ubuzima bwacu cyangwa umubiri wacu mu kiganza niwo witeka ubwo rero we masiti livu we masiti sheya gudu ati mosifiye wizi aza pipo bikaba bino berekana ntabwo ubaba bose barazwi yego uyu mu muntu we ntunarazwi cyane kubera yuko ni umu mama nyine ukuze nyine ufite abana ufite idobo uyu muhungu ubona niwe wagize iki uyu muhungu ubona nyine niwe wamuteze amere ubu arazwi ntuyarazwi murabazi mujya munababona yego ntabwo ari ibya bintu n'uyu mu ejo bundi ntitwaraganire ndaramuhamagaye kuri telefone mu kiganiro ntabwo ar'ibyo biba biri mu kubakwa mu mayitubu mu kadabonirodingo ararazwi mama ngabifunike bigire bisi bijyane oke sufuwa ibonyi ubwo ngewe uwo musore wakoze ibyo yego yego nke ni imbobo mbese mwita imbobo kandi utagira ikindi urenzaho urakoze urabona imbwa nyine na ba bantu b'imbwa baba ari imbwa gusa burerega ko uri umusore ukurikiye jb rwanezere kumeze neza cyane ntihanganisha abanyarwanda bose abakirisitu muri rusange uyu muntu wese ukunda kujya kuri social media cyane kuko uriya mupasiteri yarazwi n'abantu benshi bakoresha social media mu rwanda ndetse n'abantu benshi yajyaga kubwiriza hari hashize hafi nk'amezi atatu nkabona na supamanajoi ngo dukore ikiganiro uyu musore agira ubuntu bwo guhura na supamanajoi agapira keza rwose ka siporo k'iwacu meni kuki iyi burandi ni nziza ndayibona n'umuntu wakoze rogo y'iyo burandi iyi burandi ni abantu babagane n'abana b'urubyiruko biteje imbere n'uwitwa shuti inosa n'uwitwa mutsinzi jean mutsinzi hanje ni abakinnyi ba aperi mutsinzi hanje ngira ngo ikina hanze akina muri porote gare mukecuru cya kabiri ndakeka bafite bafite shopu igurisha imyenda ya siporo iwacu niho rero ntange nambariye kandi bakomeze babagane supamaze iminsi itagaragara wari uhugiye mu bike byari bimeze bite ngewe mu by'ukuri nakubwiye ngo ndi umucuruzi yego umucuruzi rero hari igihe aba ataje gucururiza kuri kamera akaba agiye no gucururiza ku bundi buzima bwo hanze ibyo dukura tujya no ku purayinga mu bundi buzima rero ubu turi no mu gihe cya amerika ato yego n'ubwo amavubiyo yatuwe abajeje ubundi yego ariko ntabwo dushobora guhagarika umupira ntabwo ubibaho yego gusa dukwiriye kuvugura uburyo bw'imikinire nabo babyumve nabo babyumve aba ari abahungu bacu babyumve kabisa kuko warababaye cyane narababaye ndangije mbabazwa n'umuntu watanze komenti yavuga ngo cye yaravuze ngo biragaragara ko ni umunyarwanda utaba mu rwanda yanditse mu cyongereza yego yeah, ngo you guys aha yeah, nge mvuga ibintu byose baifite ibimenyetsonushaka kumbwira utuyerekane no kuri yo youtube channel yego ngo you guys ngo you must be patriotic like rwanda ni soldiers rdf ngo mugomba yeah. gukunda igihugu nkuko rdf ikunda igihugu kund igihugunga yeah, u ngo mukitangira igihugu mumenya ko igihugu aho mama muri cyo kigaragara yakomeje yandika ibintu byinshi aravuga ngo yeah. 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 how then can you be representatives of rwanda andi yumeka sashemu reiki disi ngo mwarangiza mugatuma tugira igisebe nk'ikingiki icyo nshaka kuvuga ni iki umupira ndawuzi ndawucuruza cyane bariya bana bakina niba ari umunabange bashobora no kuvuga batese supa manege uko ushaka kuvuga gutya ari ukuntu tuba tutake ngo twitange yego bakavuga ati ubuna natwe tuba twitange uko dufite n'ikuriya nyine tuba twatsinzwe ntabwo tutagize ntabwo tutaba twageze ariko nagira ngo mbabwire ngo nta kintu na kimwe kidashoboka kwitanga ugomba kwitanga ukanarenza ko kwitanga twavuga uti ni nshaka nsi k'ubuzima twari tumaze guterwa amaga tekereza igihugu nk'u rwanda cyangwa igihugu cy'u rwanda giterwa amaga igihugu perezida wa repubulika wacu atumira ba mutse pe bakaza ahantu huza perezida w'isi wa fifa akaza ngo twatewe impaga umukuru w'igihugu cyacu ni sportsman sekava kagame papirazwi tangamo ibihumbi yaryo ijana buri mwaka nubwo nubwo bweruka ku hanyuma ngo icyo gihugu kirimo gushyigikira imikino gutyo ngo abo bantu ngo ikipe yabo y'igihugu ngo yatewe impaga ariko ibyo bintu daziti meke isesi koko wamenya aya ntabwo byumvikana naherere bari ikintu nzi cyamba barushyikirana ntunguranire iya mpaga kandi abo bantu bandi ngo baracyarimo no muri sisitemu bashobora kuba ubwoko twakoze iki ariko reka nk'ubwire ntibaza bnumva ntambaye umuyobozi hari bindiint ajya kirengo mumenya sinzi binzi uri nk'umuyobozi ukajya kubona dutewe mpaga wakora iki hari izindi civil punishment uwo bitaga perezida ntuza general ntuza wa wundi yitwaga nde Jan, eamri oh, eh. coe divoir waryamishije badr barabakubita hey, <laughs> bagiye mu gikombe cya afurika nabwo yatumwe abagenga murabasitari mukiri burayi na wawo ndi wo muri geneye yarabibabwe ejo bundi ati n'umutaza mukizanya amadodo mbere yarabibabwe ati n'umutaza mukizanya umuntu usubiza amafaranga yanjye nabahaye miliyoni icyo gihe nabahaye miliyoni magana abiri na ntuza na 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 robat mugabo bazimbaga yego igihe igihugu cyari kiri mu bibazo by'intuza by'inzara by'ubukungu umuginga agiye kwiruka nkaragenda burwanyuma aramubwira ati ujya kwiruka muri ati uretse ukabwanyuma tuguhaye amafaranga yacu ugiye yuzuye nyuma ariko ndabizi umunsi umwe hari umunsi umwe uzajya kubona ubone kamanda arabibyukiye buri wese ngo arimo arabi aricyo bita kumanitaringa cyane kuko hari ibintu biba biramupfira amaguru w’u rwanda simba ashaka abantu ko kumbwiza ngo twatewe yani bene ikaba ariyo turusha ibyacu beni menya no, no, no ko dufite amakarita abiri y'umuhondo twe umutoza mac kirangiye yaauze ati turanganyije muranyiy ariko ya manota kuko mwakinish mukinifitamakarita mupira turagan kuvuga ko bamwe mu bayobozi barimo kwibura umupira mu rwanda ntibari bazi niryo tegeko ykubonya amakarita y'mhndoye tivi te yantumiye sa mbiri z'ijoro ongye kuvuga ku hari igihe nibi by'umupira mbatshaka kubivugaho ng ejo hmm yego ngo kakumba patrick football agent guest zoom reka mpfe ariko mpfe kujyaye ariko ibintuuja nyine ubakatire nyine ubwiza ukuri nyine nugafata igisebe nicyo kintu cyica cyane cyane ibintu byacu ikibazo twumva twebwe tuvuge kure urafata akantu k'agasebe aho kugira ngo urabizi babura kugira ngo cyoze neza kugira ngo hataza kuzamo indwara ujyeyo mpano ujyeyo bro ujya yo supatwagiye mu gitondo cy'urukerera twumva inkuru y'incamugongo navuga ko ari inkuru yadutunguye kubona umuntu yakoze impanuka yari umuntu wari ufite ubuzima bwiza yari yibereyeho ukuntu yahereye habi habi agenda azamuka azamuka yitabye imana pasita ubundi umusaruro uburyo wenda rusanzwe w'ubuzima ku ruhande rwawe se wakurikirana agaspecce ze zari ziri mu bweto bwinshi ngewe tewujene ntabwo twari tuziranye ngewe n'inziranye ni bita tewun yego wa wundi bose babireba bose babireba niba wigeze kumuhamagara kuri telefone turasuhuzanya tewujene arambwira ati ndakwemera ati ndagukurikira ariko mu by'ukuri ngewe nari namufataga cyangwa se na nari n'arapanze ku munsi umwe kuzahura nawe cyane ko nubona ko umunsi umwe nimura nawe nzaseka ikindi nkaba mvuga ngo ni foromusikaraci ni umuntu wavuye hasi ikindi akakwigisha ni uko nta umuntu waba atava kure ngo agere ahantu kure heza na hato ikindi akanakwereka ko tugomba kwiringira cyangwa se tukishisha tukizeru witeka cyane kuko imana ariyo igisubizo cy'ubuzima bwacu ibyo rero icyo nakubwira nta muntu utabajwe n'uriya muntu yego kereka umwanzi w'amahoro cyangwa se udakunda ibyiza yego ariko mu by'ukuri uriya muntu yatobaje twese all in all mwakire imirimo ye yakoze ku isi ni myiza pe pe ngewe kugeza ubu aka kanya ndibaza ko abarimo gutambutsa ibiganiro bye bafite inyigisho nyinshi bagenda bakura mu byo ese izakoze cyangwa se yigishije bivuze iki supa ukuriye mu buzima bubi ubayeho nabi ubaye mayibo ubaye nabi ushatse umugore umugore wa mbere ngo yaramwa umukobwa wa mbere yari aryo ushakana yaramwanze supa ageze ahantu yari atangiye kugira ubuzima bwiza yitabye mwana biba bivuze iki bikwigisha nyine ko uyu mubiri ubyara udahatse bikakwigisha ko tugomba kwitwara neza mu mubiri kuko igifite umu igifite ubuzima bwacu cyangwa umubiri wacu mu kiganza ni wowe iteka ubwo rero wimasti rivu wimasti shayi gudu ati mosifiya wizaza pipo mu buryo bw'ubuzima urupfu rwa nyakwigendera pasiteri tewujene ni uburyo ubuzima buri wese akwiriye kurukuramo ni uko umubiri ubyara udahatse kuko niwo wakwigira igitangaza nta gitangaza kirenze nta gitangaza kiruta cyangwa se nta gitangaza kizahora ho cyangwa se ngo gineshe urupfu cyangwa se ubone ko ubuzima buzahora uko bimeze ariko bimeze wowe rero kugira ngo n'ejo ubeho neza nubutakina nari ubeho neza bana n'abantu neza ni ryo somo ry'ubuzima ni ryo somo ry'ubuzima wowe bane n'abantu neza ugerageze ntawe utakosa yego ndanakubwiye ngo iyo uri ku isi byanga bikunda hari ibintu bitatu bigomba kukubaho yego niyo bitakubaho ariko burya n'ibintu nakubaho ntakagira uguseka kuko buri wese byamubaho cyangwa ngo ntugufungwa ntukabona umuntu yafunzwe ngo umuseke gufungwa ni ibintu bisanzwe cyangwa kurya ideni kurya ideni burya nta muntu utarya ideni n'igihugu irya ideni utabiteganyije n'igihugu kirya ideni ibihugu byose bya afurika ibi ngibi byose bifite amadeni biba byishyuzwa niyo mpamvu niyo yaba yanyishyuza agiyeyo ndababwira in noneze niba birishyuzwa ntibimbuswe mu itoni nzabishyura iki ni ukunyaga gusa cyane ariko nawe buriya rero umuntu wese ikiremwamuntu burya hari ibintu bitatu bishobora kukubaho utabiteganyije kandi ubona mugenzi we bimubaye mugenzi we bimubaye ntukamuseke nabi byakubaho icya mbere ni ugufungwa icya kabiri ni ukurya ideni icya gatatu ni uguseba nta muntu udaseba burya nta muntu udaseba ushobora no kuba we warabaye utarasebye ukabyara umwana akakunanira mwese uwo mwana ntakubera igise buri umubyeyi ubwo ntusebye cyane sup hari abantu batazi ariko urabyumva iryo jambo ndabyumva ibintu bw'iyi ideni nta muntu unarirya utazi hari ibintu bitatu udashobora guseka mugenzi we byamubayeho kuko buri yose byamubaho icya mbere ni ugufungwa ushobora kuvuga ngo nzi nzafungwa nge amakosa ushobora no kugenda hariya ukabuhuye n'umuntu uramugonze ushobora no kurwana n'umuntu utabiteganyije kubera umujinya ok ko umujinya ushobora no gusitara ahantu umuntu ukamwitura akabaraguye wenda yarirwara imitsi akagwa agapfa bakagufata ubati n'uwumwishe ntufunzwe cyane wagi ipingu niri gukubiswe ni icya kabiri ushobora guseba utabiteganyije ntuvuge ngo ngese nzasebe ushobora no gusubiza nawe utabiteguye ukaba urasebye uno mwana wawe cyangwa umugore cyangwa umugabo wawe ashobora kugusebye iyo agusebeje burya nawe uba usebye bikanakugiraho n'ingaruka ntuzavuge ngo ngese nzarya ideni n'ibihugu birya amadeni wabyumvije nta muntu utagira ideni ideni wariryo utanabiteganyije none ntushobora kuba ntakumeze nonaha barakubwiye bati ngwino tuguhe ikizami ariko kuzuza cyangwa se hari amafaranga y'ikizami niyo bya bibumbi icumi ukabwira mukuru wawe uti ntuhaye mafaranga wagera wakora ikizami kikagutinda ukabura ayo mafaranga kuyamwishyura ntugumanye ideni rye wariri utabiteguye supa icyo nige kukubaza izi nzira ko hakunda kuba impanuka impamvu nzikubaje izi nzira w'urazizi ziva mu rwanda kenshi zijya uganda kubera ikinyine ngewe hari umuntu wari udukurikiranye ziranze na turazicamo ntabwo ndayicamo ukeka ni imivuduko myinshi ese ziriya modoka ziriya ngo usanga ngo zo mu bindi bihugu ubundi usibye mu rwanda ibindi bihugu byo muri east africa niba ubizi neza bigira controle technique y'ibinyabiziga ntabwo ngewe ibintu by'imihanda cyangwa se ibintu by'amategeko y'umuhanda wize

icyarimwe icyaa rimwe icya rimwe ebyiri dauiboyeueshatu uzagendamo kenya zigenda renye mm. south Africa zigenda yeah. eh. mm. uh. yeah. south africa mugenda gutya imodoka oh, aho yeah. izidieose narhabaye eshatu ziba zigenda gutya izindieshatu zigaruka yeah. mm. Ero impanuka nta gihugu itabamo no muri amerika impanuka ibaba abantu bagapfa cyane ugiye kumbaza ngo kuri kingo ziriya inzira zibamo impanuka gusubiza ngo ni nk'uko yabahaturi wabyumvishije ni nk'uko sinigeze kugonga ntabwo ubyibuka twari turi kumwe twari turi kumwe nka kubitipoto imodoka ikazamuka n'uko nayo inywaye benzi igaharamba ikazamuka ikagenda igahagarara n'uza nayo yayabag ikamanuka ikamfata yego iyo ibiri ndabishimira imana uabyibuka icyogihe banjyana kumvuza muri kaboderigado ndabyibuka twari turi kumwe nicaye inyuma nakubwiye ntimururiza ikaombe hariya n'abantu niba nibabatanahazi ibyo rero byabaye nuko nguko byose byabaye nukoko supaso dukomeshe no kwiyanganisha umuryango we cyane cyane ngo yego martin yego yaravuze ngo d de rit sig ati de rayiti tayime rivu de worudi azi yu fawundidi ukora ikintu cyiza mu gihe nyacyo isi uzayisiga nk'uko wayisanzaho naho ibindi byo bindi byo nakubwira ugiye kumbaza ngo iyi impanuka ngo yabaye ngo hariya ngo haba imihanda ngo y'impanuka myinshi nakubwira ngo rwose waba undenganyije n'igihe cyageze base byabaye ngire nk'uko byabera n'ahandi hose superimana genero sinzi iyo vidoni warayibonye yari jida yimaze iminsi itembera cy'umuntu umumama ukuze abantu babyakiriye mu buryo butandukanye n'umumama bamuteze kamera aryamanye n'umusore mutoya yari agiye guca inyuma umugore we umugabo we bamutega kamera iyo videwo iraterendinga cyane hano hanze abantu babyakiriye mu buryo butandukanye hari abarimo kuvugwa uriya mumama ntabwo yiyubashye yasebeje umuryango abandi bakagaruka bakavuga ati ariko abantu benshi barabikora ahubwo ikibazo ni uko videwo yagiye hanze iyo videwo barayibonye ntabwo nayibonye njeye kwanzarorankaeka Yego. ngeye n'abantu banabimenya mu buzima bwanjye bwose nge singya ndeba z'ibyo bintu iyo mbonye harimo ibintu bijyanye n'amaporono mitansiba niyo muntu abiyoheeeeu Mhm. ishobora kunera ibibazoubwo reo singya nzireba izo So, ndikukubwira ngo iyo narayibonye nabashe kuyireba supa eeeeh abantu babifashe ku ruhande rwayo kubona umuntu w'umusore mutoya aburigiye gushishikariza abantu ujya mu kazi ukora ibyo avuga ko ari yahawe amafaranga ibihumbi magana abiri kugira ngo abashe kuza kuryama uno mu mama ariko amutega iki kamera noneho uwo musore niwe wateze kamera yego noneho yari yagamije iki kandi kumva uwo mugore yari yamuhaye ayo mafaranga uwo musore wayiteze igihe sinndayibona kugira ngo nyuma yaho kuko nyuma yaho iyi ntayo mfite ntuyifite nyuma yaho ngo yari yari yateganyije kongera ku mwaka miliyoni umunani kugira ngo ayisibye ndaguteze kamera umuha edesa za mbere turabikoze birarangenda kugarura ya tete arakira areba uramu umunani ariko abantu ni n'imbwa mbese umunsi umwe ni muri kenya yego dore n'ifite eshatu turihangana nyine kubera ko turi kamera nta n'ugira ikibazo iya mbere bidoneye inge ubu kabiri hano ntabwo eee bose barazwi yego uyu mumama we ntunarazwi cyane kubera yuko ni umumama nyine ukuze nyine ufite abana ufite idobo uyu muhungu ubona niwe wagize iki uyu muhungu ubona nyine niwe wamuteze kamere ubu uyu arazwi ntuyarazwi murabazi mujye munababona yego ntabwo ari ibya bintu n'uyu mumama ejo bundi njye twaraganira naramuhamagaye kuri telefone mu kiganiro ntabwo ari bya bintu mukuru akumuha yitubuye mukadawunirodinga ngabifunike bigira bisi bijyana mbese ubwo ngewe uwo musore wakoze ibyo yego ike ni imbobo mbese mwita imbobo kandi utagira ikindi urenzaho urakoze urabona imbwa nyine na ba bantu b'imbwa baba bari aho ari imbwa gusa burerega ko uri imbwa si ukomoka harushaho no kuba imbwa mu bitekerezo yego ntibyari ntibajya bavuga ngo gukura su kuzana imvi mu mutwe umuntu shyambere yakwihaye aguhaye ibyishimo umunsi umwe nari muri kenya ngewe niba ngewe kugura undi muri kenya haza umusore umwe w'imbwa nawe anyereka videwo ngo urabona ngo hari umukobwa wari uciyeho nanagira ngo nanabyihanize urumva nagira ngo nanabihanirize uyu munsi munabimenye yaba n'umukobwa yaba n'umuhungu yaba wagwanwa

heya jiyo nanini ahantu bita ruwesambu umutipo umwe w'umuginga nanone cyane se sinzi aho ari ubu hanyereka video nk'ibyo ntabwo ngo du nguru yamukuru uce uramuyebe ngo twakoze ibintu ngo ndangire ngo mufata vido uramwese ngire ibintu abikoreye iki kwezi urabimarishe iki koko ni ukuvuga ngo ninagira ngo ntange n'ubutumwa abantu bakora ibintu nk'ibyo ni imbo imbobo imana imbabare n'abantu nabo ni abana b'abantu rega bazavamo baba manajya kandi burya ni ubuzima ariko burahinduka negativu mayindi kanoti buru dipozitivu fice umuntu arakwishimiye umuntu aguhaye ibye ugiye gufata nk'ubwira abantu nk'abo baba n'ubundi bazasaza ari ingegera zaho zitagira n'aho zigejeje nuhise wowe mbwiza ukuri ko imbere y'imana ibyo urumva ari ibikorwa byo gushima wowe ntabwo byo njyewe nabwo uba uba uzi ikindi gikorwa cy'ubutwari wowe iya ubwo si ingukozi ahubwo nyine ndatunguwe n'abantu bavuga ati uri uwo mukecuru n'uri uwo mu ngewe rero ndebande mpande ndeba uzanabaze n'abandi bose tureke no kuba niba n'uwo nziranye nawe n'umusore mugenzi wanjye

genda niba ufite ubwenge ukuriyeiting uzane nka wa mwana wigeze kuzana inaha ngaha akerekana uburyo abantu bashobora gucana kuri gaze ariko izo gaze zikaba zidashobora kwanduza ikirere tukagabanya porusho n'iy'ikirere kuriyeiting ibintu by'ubwenge abantu bakumenye bavuge bati dore umuntu yakoze umushinga genda ukore yutubu nka supamanage eeee warageraga inka aba mu ruguri hari umukonye yambara agashabazi akaza akamamara no muri kenta no muri nyuyuwoki na he wose bakaba bamuze hirya ni kereyasiyo yangiye nikoreye mbese tubeshye

iterambere ni ukwihangira ikintu cyane kandi ukagiteza imbere ni ukwihangira ikintu cyane kandi ukagiteza imbere nakubwiye perezida wa repubulika yacu aravuze ngo isi yubu iterambere ryayo rishingiye mu ikoranabuhanga no guhanga udushya iryo baribika abantu we niba ushaka gukira zana ikintu kiri diferense n'icy'abandi market is wide isoko ni rinini zana gashya nigeze kujya gihe urundi bujumbura nsanga umuhindi wagurishaga modoka wagurishagamamodoka BMW yagurishaga imodoka zindage agurisha ama BMW agurisha ama Benz agurisha ama Audi ndamubwira umuhindi ndamubwira ni this business you doing is fake mugira, why tuakundaandamubwai <laughs> thismbwawdmrauracuruza imodoka uri ahantu hari amamoto igihumbi ahahantu urabona hari amamoto igihumbitwahantu bitakwibihoo

ipoti demu andi si ni bwo bwa mbere sinimo nimo kubeshya nzamuye ikiganza cyanjye umuhindi yarasimbutse arambwobera arangije uguye ibihumbi icumi by'iburundi akuraho inoti burundi buragira inoti imwe y'ibihumbi icumi ayikura cyangwa arayimu umuzungu umuhindi yenda gusa uragendesha benzi urayigendesha ushaka umukiriya ukwezi ukoresha n'amavuta undi akayitesitinga akandanyumva ntagire n'icyo aguha urimo urahomba reba isoko ry'umurimo aho riri

n'agatumba nkajya ku gatumba ku mupaka w'uburundi na hehe na kongo ahangaha hari hoteli nziza iri ku mazi ukambuka ukajyaho bitawuvira aho ni ahantu naryoheye jya badi mani ngo badi mani ntacyo ntakoze ngende badi mani badi mani konyine boyi jyewe ujyiye i bujumbura ukavuga uti cumi barakubwira bati mwihore bato n'umwana wa hano bariyo nuwo abana barampamagara ku mavidewo koro bakambwira bati ariko nenge aho bizacika bizacika kandi

igisubizo ni yego hanyuma umwe muri tali ku butaka turahari turahari mbonereho no gushimira umuntu witwarabyazi wanyuherereje kado y'inkweto ivuye mu bwongereza iriya nkweto ikurangaye igura miliyoni imwe na magana atatu ngirengwa y'amanyarwanda ubwo dushyize mu kuko yabimbwiye simba mbyibuka ariko byanditseho ibipawundi yaguze byinshi cyane ubwo ni nk'igihumbi k'ikipawundi hanyuma mbonereho gusuhuza abanyarwanda baba hanze urukundo ba mu by'ukuri ntumubone inseke anezerewe ngewe siyo ushobora kurara inzara ngewe siyo ushobora kurara inyota ngewe nk'ubu sebubwiki abayobora za diyasipora abayobora imiryango yacu aho bari hanze abamamagara bakurikira ibiganiro bijyanye noneho baranambwiye bati supa se ubukwe ugomba kubutegura muri sama nanjye narabibemereye mbivugiye aha nekisiti ya muri sama nibwo ubukwe buzaba nibwo ubukwe buzaba umugeni arahari warakomfurime ubwo si umugeni yabura ubuze ndavuga ubusa ifite abageni bane umugena arahari umugena arahari n'umurenge ni vuba umurenge uzabera mu uwo murenge aho uzabimenya atswe n'ubunyamakuru reka kubwira inkuru abantu imbere uzazitange igihe cyageze na matora dodo yari ubu niyo tuzaryamaho niyo muzaryamaho mayitiki

uburufo ushobora nrabubonye n'ubukwe iyi nabubonye oke mwubakire agasinze ukuntu byanshi ntarabusha nk'umwa eeeh ariko ni byiza ubukwe ni ni ikintu cyiza ni ibintu arwanya ibintu byose ubona arwanya ni ibintu biba bifite umugisho ese burya ariko iyo mugiye mu kabari mukarwana shatanabishyigikiye shatan ntibumugomerewe abajya muniga ni mwicane munafungwe eeeh ese iyo mubyeyi ariko ntabaseka araseka kuko abigushyiramo aranaserebura araserebura ariko iyo uvise ngo wabonye akazi wabaye poromosiyoni mbese buriya iyo ubonye akazi ugahembwa wamara guhembwa ukajya ujya mu kabari shatanahita aserebura kandi aribo agiye kugufatira kugira ngo abone uburyo k binye neza wayabonye amazi ya superanza donka wayabonye ko barimo gupakurura amakarito amazi ya superanza wayabonye iyo niyo superanza rero wayabonye amazi ya superanza wayabonye iyo niyo superanza sas ufite ikintu cyitwa maketingi iyo niyo superanza kabisa superanza amazi unywa hehe n'icyaka hehe n'icyaka supa turi gusoza nicyo wabwira abantu ni ngo dukunde gufatanya dukundane kandi dukurikire dukurikire amabwiriza n'amategeko y'igihugu yego nagira ngo mbwire n'igihugu nanjye cyane cyane muri sekita cyane cyane muri sekita ya arirya polisi bayivuga polisi yo mu muhanda ni polisi yo mu muhanda ni bayivuga bayita tarafiki polisi yego ndabashimira ejo bundi naho zendeyeba ukuntu pe uzarebe uburyo wirukanka n'imodoka polisi ikagufata urababara iyo bakwandikiye urababara iyo ibyuma bigufotoye urababara ariko nagira ngo mbabwire ngo ikintu kirute ubwo bubabare narebye ukuntu impfu zo mu muhanda zagabanyutse ndavuga ntiburyo leta ikora ibintu ifite impamvu ishaka kurengera abaturage ntacyo twara bakwandikiye utange ayo mafaranga ariko ubeho ntibakubuze gusinda bakuvane kuri vola ariko ubeho ngaho se twara imodoka iguhita ane urapfa nyine twara imodoka iguhita urapfa nyine uba ubuzima ubwo ni ukuvuga ngo turafike polisi ndayishimira ikintu bakoze cyo kuvuga ngo nimuhagarike ikintu cyo gutwara imodoka mwasinze aha cyo ni kimwe ehe nimureke kwirukanka cyane aha kuko byagabanyije impfu z'abantu byagabanyije impfu kuva batangira gushyiraho kamera umaze kwandikirwa amafaranga ngawe utameshye benshi uba no kwandikirwa na miliyari nta kibazo ugiyewe bintu ye aha ntiz'amafaranga aruta ubuzima ubuye ntago ari ubuzima ni uko rero amafaranga urayatanga ariko bakakurengera cyane bakanakwigisha ko ari igihano bakubwira ngo tangira kwitonda bitware neza cyane yu gare waramu seyini nabyumva buri umu wabyumva icyo nkubwira nabyumva uruhu rero dushimire nigeze ko uvuga ngo nta kintu leta igira iti ifate umwanzuro kitari mu nyungu z'umunyagihugu cyane ibyo rero ndabibabwiye ndabibabwiye aho narayishimiye kabisa ubashyizeho akamaro hanyuma polisi irwanya ibiyobyabwenge ubwo niyo ngiyo aha twigeze gukora ikiganiro uvuga ko ambasadiro yo mu rwanda menshi abankwerwamo ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge rero birimo birafata indi ntera kandi narababwenge ntabwo igihugu gishobora kuzubakwa n'urubyiruko rw'ibiyobyabwenge rero niba ushobora kugira ngo umenye ko igihugu gikomeye narababwenge ujye urebera ku bintu bibiri ubanze urebere ku kuntu sitarategi ya force yubatswe nurangiza urebe urubyiruko kuri fosi ko vuga byinshi ngo urabona ibyebe byari byarananiranye sadek yarananiwe nyusi avuga ati nimumpa ubwene'igihugu bw'u rwanda for ngabutware so frkubibyo bwenge se muri africa warabibonye byararangiye numva ngo muri yo sector ya fresh wa mu president w'umudamu wabaye president w'umudamu bwa mbere muri Afrika ntuza ninde Helen Johnson Johnson umura iberi uyu ngo uyo giye yasimbuye ejo bunabonye arimo kuvuga aravuga ati ati naratekereje ati nakoze ubushakashatsi buryo yakoze mu mayu yakoze mwiki atari ati igihugu cyubakwa mbere ya byose bishingiye ni speech yatanze ati bishingiye kuri ukuntu organization ya force meze yeah. ati iyo ushatse kubimenyura nko mu gihe Rwanda yeah. atangura urugero muri africa mm. rero ndabashimira cyane makamanda azamba ba kuvitane endere ya vizuri enderea nizamu, mm -hmm. endere lakini vile vile chapa dui mm. weka nizamu mbere chapa dui arafu tuendele kujenga Rwanda dukomeze mm -hmm. tujenga ku Rwanda twifuza kuri sekta y'ibyo byabwenge sasa ibyo byabwenge uretse gatoya hashobora ndahavu moshono uramuzi yitwa ndihagera mose Moses twahirwa yavuze ko yari yafunzwe kubera ibyo abwenge ariko mu kwiregura yavuga ko atabinywereye mu rwanda nyine urumva se utarabinywereye mu rwanda nyine hari ikibazo aragiye akabinywera mu butaliya ye yabyigiye Я курю. Легой. Я бы здесь. Когда созыти гарни. А сам ты сам.